ago kuri satellite kuri satellite twakiriye umuntu tubahaye ikaze turabona ko ari ubwa mbere mwikonektinze ku murongo kuri satellite za Ruda yego nimba mutayobye muri headquarters za Ruda kuri satellite za Ruda zibayoboye muri headquarters za Ruda yego komera cyane dukomerane makuru yanyu ni meza yego yanyu Ivande ko nabamenye. Eh umusaza w'ukuri. Eh? Eh mukomere cyane umwaka mishya muhire ni impirimbanyi nyamukuru mukuru w'impirimbanyi. Umuruda mukuru. Ya president umusaza w'ukuri munyapolitike mwiza wa mahoro barafinda Sekubo Fred umuruda mukuru. Inyanga mugayo ryahari. Rwanda muri headquarters z'abaruda niho tuvugira tukora ibitangaza bitewe n'imbaraga n'ubushobozi z'Uwiteka adutunga inkoni muri politiki ibyo abandi badashobora ibyo abandi batinya twe nibyo dutinyuka ni nabyo dukora kandi tukabitunganya neza mu gihe abandi baba babitsinzwe murakoze cyane ndumva nivuze mumfunyafunyo mumucamake ariko birumvikana cyane mukomere cyane bantu bacye uko bikwiye satellite za Ruda ijambo ni iryane yego nange ndakwikirije nyakubahwa muyobozi yego imbanye yego yego komera cyane dukomerane twese hamwe reka mbanze nange nkwifuriza umwaka muhire mushya w'2024 murakoze uzakubera umwaka w'ibisubizo n'imigisha nyine ko kuvyo umutima kubyo umutima wanyu wifuza yego yego n'ibyo muriho muraharanira byose yego yego iki umwaka uzaba umwaka w'isubizo murakoze cyane nyakubahwa muyobozi yego gushimiye kubunyibwiye ndanezerewe pe yego ndanezerewe murakoze nuko ndi mpirimbanye birumvikanye yego kandi nifuza kwifatanya n'impirimbanye nkamwe yego zifite ubushobozi Buza mahanga bw'imbaraga z'umwuka wera yego rata nibyo kubivyo nange ndaho komera neza birashimishije yego nifuje kuzakomeza kubana namwe yego muri iki gikorwa kidasanzwe cya politiki iki gikorwa kidasanzwe yego yego ndakwijeje ndabikwijeje sawa ndi kumwe namwe yego ibane nawe ikurinde twese hamwe byose no muri programme zanyu zose uhora za politiki azaba imbere murakoze cyane wakomeza ukongeraho icyo wongeraho ikindi nyakubahwa muyobozi ikindi uza kubasaba yego nuko mwatwizera yego tukabizera yego mukajya mutugezaho ibitekerezo yego natwe kandi tukaba ibindi yego kushoboze tuzaba dufite yego tuvugana sindi mu gihugu ndabibona hanze ariko wifuza gukisubiramo yego hagataho yego rata yego nyakubahwa mirifa gikomera cyane yego dukomerane twese hamwe ubusabe bwanyu bufite ishingiro dusangire ibitekerezo tuganiriza gato bike muri byishyenda tuzakomeza kugenda tuganiriza aho ndabyishimiye cyane murakoze nzakomeza nzashimisha kusho ya kabiri kandi nimutwizera mukatwiyegereza kugira ngo dusenyera ku mugozi umwe nje ndizera ndabizera nanjye byinshi tuzakomeza tubiganiraho kubera gusenga yego imana barinde yego inde abarinde cyane namwe abarinde aturinde aturindane twese abanyarwanda bari mu Rwanda abari mu karere k'ibiyaga bigari abari muri Afrika leta zunze ubumwe za Afrika kabiri n'abari ku rwego rw'isi mwese mukomere cyane mu ngune nye zose zisi aho buri muntu agiye aherereye ashakira
amaramuko n'ubuzima kandi muzi neza ku buzima ari igitabo cy'amateka. Rero murimo kwandika icyo gitabo cy'amateka, mwandika igitabo cy'amateka meza, twepakurura amateka mabi yaranze kiremwa muntu kubw'umwe ari kabanyarwanda. Mukomere aho munyuze hose, murangwe no mwibuke amasengesho ni network atugeza itugeza ku Uwiteka. Niyo mutahura nayo abazabakomokaho bazahura nayo basange mwarabaharuriye inzira y'ejo habo hazaza. Murakoze cyane mpirimbanyi mwese unahirize n'abiyo bose kuri satelite za Ruda, katwakire n'abandi. Ariko aho hagati abifuza kumpamagara wabahanamba zanje nanje kanshire hagakeregeswa kanje zibahe kugasaraba 250 787 4826 mwihamagarire perezida nya perezida amasaha 28 iminsi 7 yose amanywa n'amajoro nicyo byenda gushaka kuvuga umuruda mukuru turabitaba ntidusuzugura ntabwo dupinga nta nuwo ducamazi abantu bose baremwe n'Imana kandi mwishusho yayo kandi ibakunze. Muri Ruda turaresha imbere y'itegeko n'imbere y'Imana. Mukomere cyane mwese. Yego kuri satellite, kuri satellite twakiriye umuntu.